babawe. None se kuri kuri umucanga se. Hirya no hino ku isi tugenda tubona abantu batandukanye, abishimye, abababaye, abakene, abakire, twese ntitureshya, ntitunabayeho kimwe. Bityo buri wese agomba kubyuka akajya guhiga ikimutunga, cyane ko bavuga ngo buri wese n'agasaraba ke, cyangwa se ngo umusonga w'undi ni uguraza ijoro. Ariko burya nanone Abanyarwanda barongera bakavuga ngo gira neza wigendere, kuko ineza uzayisanga imbere. Ubuzima bubi bubaho, guhangayika bibaho. Ariko kwa umeze kose ubuzima wabayemo bwose umenye ko munsi y'umukene haba hari undi. Niba hari ubabaje kukurusha, jya umufasha uko ushoboye. Nyemera nkubwire inkuru y'abana batandatu birera nasuye batawe n'ababyeyi babo. Harimo umwe ufite ubumuga bw'ingingo ndetse afite n'uburwayi bwo mu mutwe. Umurebesheje amaso wakeka ko afite hagati y'imyaka 9 n'icumi. Gusa siko bimeze, ahubwo afite 19 nk'uko abaturanyi b'abana babyemeza. Afite imyaka 19 nguyu. Uyu niwe mukuru agakurikirwa n'uyu uriya nawe akakurikira uwo niko bameze. Ubwo nasuraga aba bana nasanze uwitwa Kevin yagiye kuvoma, musabye ko yanyemerera nkabona mukuru we babana yinjiye mu nzu aho yari yamusize aramubura, andangira akunda kuba yicaye arimo kurya umucanga. Niko kujya kumureba dosanga koko nk'uko babimbwiye arimo kuwurya. Niko kumubaza nti kuki arya umucanga, nawe ati ni inzara. Dore nk'ubu yari ari kurya uyu mucanga. Babawe, none se ko ari kurya umucanga se? Nubwo nina ni ukunywa kw'ababyeyi, reka gurya uwo mucanga. Dukomeza kuganira ari nako ashakira umuvandimwe w'icyo kurya. Umujyana imuhira nyine, Imana ikadufasha tukabona arabyutse. Uyu nakomeje kuvuga hejuru yitwa Janvier, arerwa na murumuna we witwa Kevin w'imyaka 15. Ababyeyi babo barabataye bajya kwishakira ubuzima muri Congo. Afite ubumuga bw'ingingo n'ubwo mu mutwe, abaturanyi n'abamubonye bose bamwita ingurube. Dore ko ngo kubera inzara ibyo abonye byose abirya, haba umucanga, ibyuma, ibiti, ibyatsi, amabuye, yewe ngo n'amazina ntoki arayarya. Mbese nta kinzara itamurisha. Nubwo atazi kuvuga amagambo menshi, iyo ashonje azi kuramburira ikiganza wabonye wese amusaba icyo kurya. Iyo aburaniwe icyo ahuye nacyo hafi ahora akirya. Iyo amaze kurya ibibi byose ahuye nabyo akumva indi ituzuye, igikurikiye kuri we ni ukujya kwiroha mu kivu. Ku bw'amahirwe ngo ntajya arohama kuko abasha koga akambuka hakurya, ubwo abavandimwe be bagafata ubwato bakajya kumushakisha. Birumvikana ibintu byose ajyayo bimugiraho ingaruka, zaba indwara ziterwa n'umwanda, ibikomere n'ibindi. Ariko ngo igihe kimwe mwaka ushize yarwaye indwara y'amayobera, atukura umubiri wose nk'uw'abazungu, umusatsi nawo w'umweru. Abamubonaga bose baramwitazaga bakamutinya kubera ukuntu yasaga. Ibaze nawe ugiye kubona ukabona uruhu rwawe ruhindutse umuhondo, wakihutira kujya ku bitaro. Ariko uyu mwana Janvier we ntiyabonye ubushobozi bwo kujyanwa kwa muganga, gusa ubwo twamusuraga twasanze uruhu rwaragarutse, ntiyapfuye nk'uko abamubonye babitekerezaga.
hari ubwo yahindutse tugiye kubona tubona ahindutse umutuku wese wese by'umuzungu ase umutuku ku ruhu uwo mubiri wose uhereye ku ino no ku mutsatsi n'izo ngoyi aragenda aratukura abantu bose bamureba bakajya biruka noneho jambi agiye gupfa uwo mukara wose waraheze nyine yarabererembye turavuga noneho imana igiye yamukura mu biri bya bindi ajya agenda atoragura noneho nibyo bigiye byamukura mu isi umwana abayeho inzara ziragenda ziratukura zishukukamo nta hantu na hamwe ikintu yari asigaranye nayo menye yonyine tugiye kubona bitinze tugiye kubona tubona yongeye kugarura isura iyo basanze yakomerekejwe n'ibyo yariye ni ukumushyira mu nzu bagategereza ko imana izamukiza si ibyo gusa kuko ngo ajya afatwa n'indwara y'igicuri akikubita hasi akagagara babona azanzamutse bagashima imana abaturanyi n'ababona aba bana bemeza ko barinzwe n'imana yonyine dore ko uyu mwana ufite ubumuga arerwa na murumuna we Kevin wavuye mu ishuri kubera ubukene n'uburwayi bwa mukuru we nakundaga kuba uwa mbere mu ishuri n'icyatumye mva mu ishuri ni ukugira ngo nite kuri mukuru wanjye ubu icyakora no kwirirwa mucunze ngo atarya imyanda nubwo yaba bitamworoheye kuko atabona ibiryo amuha ngo ye gusonza iyo ageze imana akabona soya nizamukarangira akamwokereza n'umwumbati bakarya uko bakaryama uhise wibaza uti izo soya zikurahe iyo abonye umuntu uri gusarura soya ajya kumufasha uwo muntu yagira impuhwe akamuhaho izo ajya kugaburira abavandimwe be kimwe nuko ku muhanda iwabo iyo hatambutse uwikoreye imyumbati amusaba kumutwaza kugira ngo arebe ko nawe yamugirira impuhwe ngo amuheho uwo kotsa kandi ubwo aba agomba kugaburira n'abandi bavandimwe be iyo twabonye icyo kurya twaronse tugerageza kwebwe kwicura tukamuha kugira we ngo ahage kujya atongera kujya kurya ayo mabyi iyo micanga ariko akaza kutunyira nyuma akaza kujya kubirya Janvier nakomeje kuvuga aho ushobora kuba uri gutekereza ko yavutse afite ubumuga ntabwo ari byo kuko ngo yavutse ari muzima uburwayi atangira kubugaragaza akuze ageze mu myaka 78 atangira arwara igicuri kugeza ubu afite ubumuga bugaragara inyuma ku ngingo ndetse afite n'ubumuga bwo mu mutwe Kevin icyifuzo cye cya mbere ngo ni ukubonera umukuru w'ubuvuzi we n'abavandimwe bakabona icyo kurya imyambaro ndetse ngo abonye n'umugiraneza wamusubiza mu ishuri yakiga amashuri yose akayarangiza dore ko yarivuyemo ageze mu mwaka wa gatanu w'amashuri abanza inzozi ze ngo ni ukuzaba umuyobozi akabasha gufasha abandi bana bahuye n'ubukene bakabaho nabi nifuza ko njyewe nakiga nkamara amashuri yose nkaba umuyobozi ku buryo nanjye nk'ibi bibazo nazajya mbifasha abandi babaye n'umugiraneza waba udukurikiye nifuza ko yadufasha akaduhimye ibyo kurya akaduha imyambaro akadufasha no kuvuza mukuru wacu akanadufasha n'imyigire